Mwavugaga mutarabona. Dore igisubizo ku bantu mwifuza gutembera mu karere ka Kirehe. Ese waba uzi ahantu ushobora kuruhukira ugatekereza kuri bizinesi zawe neza? Ese waba wifuza guhabwa serivisi nziza ugataha unyuzwe? Ibyo byose ntahandi wabisanga, ni muri Kirehe Sun City Motel. Tugufitiye ibyumba byiza bya VIP aho ushobora kuryama wirebera na televiziyo yawe, kuko buri cyumba cyacu gifite na televiziyo yacyo. Tugufitiye ibiribwa n'ibinyobwa by'amoko yose. Ese waba wifuza ko tukugezaho ibiribwa n'ibinyobwa aho uri aho ariho hose? Ibyo byose tubikora mu kanya nk'ako guhumbya. Tugufitiye salle y'ubukwe ndetse n'ibikoresho byayo. Urahasanga kandi na interineti y'ubuntu. Ibyo byose kandi ni ku giciro utasanga ahandi. Duherereye Nyakarambi, ni muri metero 100 uvuye kuri sitasiyo Gapiko werekeza kuri Apapeni. Duteganye neza neza na RSSB. Ukigera kuri RSSB urahita ubona icyapa cyacu cyanditseho Kirehe Sun City Motel. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri nimero za telefone ziri hasi kuri écran yawe cyangwa kuri screen ya telefone yawe. Kirehe Sun City Motel, tugane tukwakirana urugwiro. Muri Kirehe Sun City Motel umukiriya ni umwami. Nyogokuru yarungaga, nubwo atari akazi kanjye, ariko nzi icyo nanjye ndabishobora. Kanda gake. Mbega akana we! Aka kana ni agaswiti gafite inyuma heza ndetse n'imico myiza. Wakagira akana ajya nkajya utubaho. Yeee, mbega akana we! Akana we ni agaswiti we. Ndi kugusaba banana isa n'iki? Basi ndi kugusaba big bomb. Big bomb, bombo. Turi fake. Yo mu iduka se, cyangwa nayo mfite hano nimba yo mu iduka? Ko wa mukobwa muhamagare, ese azazane dosiye ze atangire akazi. Nta kintu uratekereza? Nyabuneka, nyabuneka, tega amatwi nkurangira ahantu ushobora kurara utuje. Aho nta handi, ni muri Kirehe Superstar Lodge. Tugufitiye ibyumba byiza bya VIP aho ushobora kuryama wirebera na televiziyo yawe, kuko buri cyumba cyacu gifite na televiziyo yacyo. Kandi reka nkubwire pe, ni ku giciro utasanga ahandi. Duherereye i Nyakarambi, munsi ya gare, ahateganye na Banque Populaire. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri telefone ziri hasi kuri écran yawe cyangwa kuri screen ya telefone yawe. Kirehe Superstar Lodge, tugane tukwakirana urugwiro. Kirehe Superstar Lodge, we are the best and the first in customer care. Shawumva umushomeri umereye nabi. Nawe kumenya umusheri. Ariko ugenda ndumva nta kibazo kiri. Basi pole, ntariba. Happy ntariba, biba birenze. Yego. Wow. Wow, urakoze cyane. Umva, ejo nzaza. Umva, nawe ni kwitoza ukuntu nyine numva ngomba gutraininga neza abakozi. Urakoze, umva, Imana ishimwe. Umva, urakoze cyane, urakoze cyane. Umva, Imana iguhe umugisha. Umva, ejo mu gitondo urambona naje. Nawe umunsi. Umunsi mwiza kandi urakoze. Sawa. Shantine mvuye ariko arazanze tu. Arazanze? Benzi. Fisi manager nawe nanyikarije yabyanze ngo twandikishe mu mashini. Mashini? Nakurira nawe aragora. Ese ubu ngubu ibi ngibi byari bitwaye iki? Ya ngambwira se, mbwira bumva umutima nyine kujya hamwe, mbwira, gerageza umbwire. Umva mubwire rero, tubanze dukore akazi, ndagusubiza nyuma y'akazi, sibyo? Shantine yamfashije akazi, ndukomeza gukwita nkuko nawe kubwira. Ako se tuzi ikibazo cyo kuba n'igisubizo. Mbega kana we, aka kana ni agaswiti gafite inyuma heza ndetse n'imico myiza, wakagira kana ajya nkajya utubanga yeee. Mbega kana we, kana we ni agaswiti we. Nubwo nkamaze mbaga nabura nk'akanda Irene, umushomeri nyawe ukora akazi ko mu rugo. Sha kare Irene badujuganye ndamwemera, nanjye noneho maze kumwemera amubita ubufaranga. Nyamara nkabasha kwigurira n'akarindazi, uburindazi bwanjye karabe. Buraryoha. Ariko mana we, abakozi bo mu rugo mwubaho. Wewe. Aba ariko nawe turi kumwe, ntabwo uhera. Kawiguriye ahubwo irya uzabyishyura, ntabwo birangiye. Kucecetse. Hmm? Kucecetse. Nzabyishyura. Sawa yanjye niguriye. Wayakuye? Hmm? Wayakuye? Yandi wambaye nasaguye make. Aha, yandi naguhaye. Sawa. Ugiye mperuka kurya amandazi. Hari utundi. Kamitamo kangaka. Ngo ngako bugateretse ndisetera. Urarya. So banyise imbwa. Ebyiri. Banyise imbwa, ntabwo ubyibuka? Okay. Kanirire rero nabirenze. Nzareba ko uzakomeza ukaba imbwa. Ariko se Karire, ubwo kuba uje ukaza ukanyicara imbere, sibyo? Nakurya he? Ukaza ukicara imbere y'umusore umeze gutyo, wambaye ako kantu kagufiya, ibintu byose mbibona. Woyishyize. Nabwo nayo kuri kumva. Ariko nkweretse. Nonse ibi byose ndi kubona. Ariko reka. Nabwo nako ngiye Utu ni gusenga. twiza ku bahungu. Ni twiza? Ariko nawe jya ugerageza ntukabikore nk'umuntu ugiye gusenga, utazantwara mu cyaha, sibyo? Waribagiwe. Watangiye kurya ngo mu cyaha. Kandi ndetse njya gusenga. Wowe nturajya gusenga, uraba ujya kumara iki? Urabona hano hatari urusengero. Mfite urusengero. Urwo rusengero se uvuga? Ego urashima se. Nyine urwo rusengero uvuga ruri hehe? Kuba nanakerewe baso mfashe nangiza kurya kano karindazi, wenda abari njya gusengera ndeke kujya kuri paperi. Reka kuri paperi ni kure kandi nakerewe. Mfashe undangira hano urwo rusengero ruri. Abantu ngiye kuhakubwira, aho kugira ngo mpakubwire hari ikintu ndi bubanze nkagusaba, urumva? Kandi turabiganira undeba urekeye kurya. Ndeba. Nyine mwegere mumbwire, nta kibazo. Nzi ko mwamwegere akanyita Mbere mubwire, urumva, ugabanya ubugoryi. Si wambwiye ibyo tantine yakubwiye, mabuja wawe, n'ibyo soso yakubwiye? Rega ntabwo turi ibigoryi, sibyo? Jya ugabanya ubwana. Niba umuntu agusabye ikintu, gikore wihuta. Uretse ubanze nyuma, urumva? Ndimo ndabikora. Ubikore vuba vuba. Kuba nkubwira ko mushaka ntabwo bivuze ko mba nabuze ahandi njye, ahubwo amahirwe ubonye jya uyabyaza umusaruro. Urabyumva ute? Kamubwira akantu gato cyane, sibyo? Umufilozofe bita Sokarate. Nzanye mu bafilozofe. Nyuma yene nkubwire kugira ngo tugendane. Sokarate baramubajije ngo kurongora ni byiza cyangwa se gusambana ni byiza cyangwa ni bibi, ko bamubaza arangije. Ariko ibyo ubuzana ni ibiki nyine? Nimba ari byiza tuzabikora tubirebe, nimba ari na bibi nabyo tuzabimenya. Nidusanga ari byiza bizaba ari sawa, nidusanga ari bibi tuzaparika. Ariko Irene, We. ushobora kwemera nkagukorera buri kimwe, ariko ukareka kumfeka. Nzagukorera ikintu cyose ushaka mu buzima bwawe, tubuhindure. Amafaranga mfite kuri banki nashira tuzakoresha ayo mu rugo, urabizi ko ahari. Umbwire nguhindurire ubuzima, ariko nawe umenyere buri kimwe ngusaba. Kugeza ubwoba bimeze bite? Ntundirire ubuzima. Yego. Mu buhe buryo se? Kwemera no guhakana biri imbere yawe, wowe urahitamo, kandi nutabyemera uzicuza nyuma yaho. Rero uracometse, uzanyiza, uzagira ute, uza amafaranga n'iki n'iki mu buzima kubikora. Njyewe noneho ntabwo ndafata umwanzuro, nzamanza mbyigeho. Ninumva mbishoboye, mbishaka, bikeneye, bizanyiza cyangwa wenda byananyica, nimba bizanyiza nta kibazo, Ntako nagize, bireke. Gusa nyine ujya wibuka ko amahirwe aza rimwe mu buzima. Irene, tantine si umwibuka? Sasa si umwibuka? Aho nakoze bwa mbere. Nahise ubu urabona twese twarayobye. Ibyo wambwiye bagukoreye simbyibuka nanjye? Ntabyo utambwiye, byose warabimbwiye. Ubwo nimba turi ibigoryi imbere yawe, nta kundi, tuzihangana. Cyakora rero umusonga nyine. Karire, cyakora watuma umuntu ahora atakanyazambiya cyangwa akarusiya pe, walayi. Wabigize ubwenge nuko bubaze bukoresha nabi. Uko wamubwiya ya tuzabikora, nta kibazo, tuzabikora. Nukomeza kumpa kashi amafaranga no gukomera. Utari bwo uzaba umugabo nyine. Sawa nyine. Mwimbaza ibintu byinshi. Ni Sandrine muri kuvugana. Sha meze nabi, ahubwo nyine ndakubwira amageze unegurire dushe. Nahuye n'umugiraneza antiza imyenda. Ndaje turavugana amageze. Irene, warakoze, ubu waramvuye narakize, hahandi wakoraga naravunitse narakize. Warakize? Aha bibonye. Noneho usigaye ugenda neza, nta bintu byo kwirirwa uvuga ngo nze mu kanwa. Bimeze neza, sinzongera no kugukenera mu mvura. Ahubwo hari akantu nshaka kudukorera nka surprise kuko wambaye imiti, urakazi? None se wareka nkamanze numve nimba warakize, kugira ngo Urabyumvira? Kugira ngo nkoreho, kugira ngo utazabigarura ukabigarura. None se biruta kuba ndi kugira gutya neza? Nzi ko numva aho wavunitse katari uri konyine. Naravunitse ariko narakize. Byose bisobanuye ko mpora mvunitse, narakize, niyo mpamvu wankoreye. Ahubwo njya kuguha amafaranga ushimire kuko hari ikintu cyiza wankoreye, narabibonye. Kubera igikorwa rero wakoze, njya kuguhemba, njya kuguha amafaranga nawe uzayifashishe mu buzima bwawe bwose, ariko ntugire ngo bigarukiye aho. Usigaye kumpa angahe? Ngiye kuguha 8,000. Banza umbwire 8,000. Iza kuri ya yindi yanjye isanzwe. Wohereza angahe se? Ubona mesaje, ariko kuki wiruka? Nizere ko mesaje wayibonye ni 200,000. Nze cekinge neza maze. Ntabwo unyizeye? 200,000 murambwira koko? Ahubwo wayanse. Siko bya bintu bikora. Warakoze rero, ugende wiyiteho, hanyuma nawe ibindi urabyumva. Urakoze cyane, ni ukuri kw'Imana ntabwo utagize. Mbere hari ibintu tugiye kumvikana. Si ubonye amafaranga utakoreye 200,000? Ayabonye pe. Nasi ikintu ndi bugusaba urakenya? Njyewe Manza utekereze neza, ugahita wiruka ukemera ibintu utazi. Ibintu ndi bugusabe urabyemera? Njyewe amafaranga ndayabonye, 200, 1,000, ibyo usaba byose ndabyemera. Umva, duhereye no kuri bya bindi bya kera twagiye twana, njyewe noneho ndabyemera ibintu byose rero. Byose byose? Yes, ndabyemera. Ikintu ndi kugusaba urakizi ariko nta n'icyo utekereza? Wapi, niwe mbwira. Njyewe mbwira, sinemeye se? Ndi kugusaba banana. Banana, banana, ntabwo ndi gushona. Banana si banana. Tekereza neza. Bivuga ukuye muri sirenge, ntabwo njye banana ndi sinakumva iki nakumva si iki nawe tugiye kurya se? Ndi kugusaba banana isa n'iryo Banana? Fomu yayo ubona ari Banana se njye ntabwo nahita nshona, sinzi ibintu ushaka kuvuga, ariko niba ko kuri serious ugiye kunsaba ikintu ugiye kuye ku mutima nk'umuntu wampaye ayawe, sibyo, umuntu w'umusitari wampaye ayawe, wewe kimbwire live zawe. Ibi ntabwo nyigutuka ngo uri imbwa. Ntutangiye no Uraza kunyizera. yo kongera kuba bwabwire, ntabwo urabizi. Ni ukuri ko Imana ntabwo ngenda nshona. Mbwira wowe, njye mbwira mwumve. Nawe uraza. Ibyo ushaka. Ntabwo wumva, batsinze kugusaba big bomb. Big bomb, bombo? Turi fete. Yo mu iduka se, cyangwa nayo mfite nimba yumva yo mu iduka? Nta. kintu uratekereza. Banana yakunaniye, big bombo yakunaniye, uratekereza iki? Wabyemeye, ndabizi. Ibi byo no urakoze cyane. Ntugire ikibazo, ahubwo wigire mu mirimo yawe. Erene, Erene, banguka hano uze nkwereke ikindi umfasha. Ngwino tebuka, hari ikindi ntari nakubwiye. Ngwino nkwereke icyo ukora.